ku bakunzi b'Imana n'umwana wayo ndetse n'ibyahanuwe byayo byose, nimuhorane amahoro n'amahirwe no kunyurwa biva ku Mana. Ku muntu uwo ari we wese ukeneye ijambo rikiza imitima ndetse n'imibiri, ndagira ngo untize amatwi yo kumvisha ibyo ngiye kukubwira, maze nguhe ku ruhisho rw'ijambo ry'ubwiru ritasobanuriwe na benshi, ry'ibintu bitatu ngiye kugusobanurira benshi bibazagaho bitavuzwe na buri wese. Egeza agatebe hino cyangwa umukeka hino maze wicare urambye. Nange icyo ngiye kugukorera rero, ngiye kugukorera mu mvumba. Imvumba isobanura ububiko bw'umutima w'umuntu. Nguhe ku byo data yashyizemo, maze ujye usoma ucurure, wongere ntawe ubigucura, ahubwo ukurikirane ukuri kw'ijambo. Imana ishimwe cyane. Kubera ko mbakunda nkabakundira n'iri muri mwe, ngiye kubasobanurira ku bintu bitatu. Ibyo bintu bitatu rero ni ibihe? Munyumve neza, muntege amatwi gusa, ibindi Imana iri buze kubana na buri wese ushaka gukira. Ngiye kubasobanurira ku mubatizo w'umuriro utarigeze usobanurirwaho n'umuntu uwo ari we wese. Mbasobanurire n'umubatizo w'umwuka wera, mbasobanurire n'umubatizo w'amazi, amazi tubatizwamo. Iyi mibatizo itatu niba utaruyizi ugiye kuyimenya. Ntiza amatwi gusa. Ngiye kubanza nguhe ikibazo ubanza ugitekerezeho, nanjye ngitekerezeho. Nindangizaho gatoya nk'iminota 2 yonyine cyangwa 1, ndaba ndangije kukikubaza, ariko ntugire impungenge, ndaguha n'igisubizo cyabyo, ndaguha n'umuti nubiyoberwa. Ntago ndi buze kuguha ihurizo ngo mbure kuguha n'igisubizo cyabyo. Oya, ndakiguha, humura, we ntujye kure gusa. Reka dutangire twibaza kuri iri jambo. Uzasanga hano mu butumwa bw'iziko bwanditswe na Luka, ibice 3, umurongo wa 15 uzageze 22. Tuhasanga amagambo Yohana yavuze, aravuga ngo njyewe ndabatirisha amazi, ariko nyuma hazaza undi undusha ububasha, ntemerwa no gufungura udushumi tw'inkweto ze, ariko uwo we azaza abatirisha umwuka wera ndetse n'umuriro. None twibaze dutya tuti, tubona ko aya mazi dusanzwe tuyabatizwamo koko, ariko se umwuka wera tuwubatizwamo gute? Umuriro tuwubatizwamo gute? Cyane cyane turibanda kuri uyu muriro. Uyu muriro tuwubatizwamo dute? Ese ko tubona ko iyi mibatizo ari itatu, uw'amazi, uw'umuriro, uw'umwuka wera, kandi dusanzwe tuzi ko abanyedini cyangwa se abashumba n'abapasiteri babatiza abantu mu mazi, bakatubwira ko aya mazi ari wo mubatizo tugomba kubanza. Ese koko niwe dukwiriye kubanza cyangwa siwo? Niwe dukwiriye kubanza kubatizwamo cyangwa siwo dukwiriye kubanza kubatizwamo? Muri iyi tatu ko tubona babanza amazi, niyo akwiriye kubanza cyangwa siyo? Mu mwuka wera se tuwubatizwamo gute? Ariko noneho ikibazo nyamukuru kirimo tugomba kwibazaho kuri buri wese, ni ukwibaza ngo uyu muriro tuzawubatizwamo gute? Awubatiriza he? Ese ni uw'imbabura, ni uw'itanura, ni uwo mu ziko, ni uw'itadowa, ni uw'amashanyaraza, ni uw'amakara? Uyu muriro ni uw'iki? Ni uwa bwoko ki? Ko habuze umushumba n'umwe numva wigisha ko twamubuze, cyangwa umupasiteri ngo awigishe, umuvuga butumwa ngo awigishe asobanura uyu muriro. Uyu muriro ni uwa bwoko ki? Kandi tubona ko Yesu Kristo ari we uzawubatiza wenyine, nta wundi muntu. Yohana ntiyemerewe kubatizamo abantu usibye umwana w'Imana wenyine, ari we Yesu Kristo. None niba ari uwubatizamo, awubatiriza hehe? Ahagana he ngo tumusangeyo awutubatize? Tuzi yuko kampani yose ibigira aderesi, ikaba ifite biro ikoreramo. Nk'urugero gatoya, tubona MTN cyangwa Airtel n'andi masosiyete yose menshi ntavuze amazina, ariko yose arahari. Tuba tuzi ko hari icyicaro gikuru akagira n'amashami yayo. None ibinaniwe
n'ishami ryayo bisaba ko umuntu ajya ku cyicaro gikuru. None ibyo Yohana atakoze, twebwe tukaba tubona ko icyicaro gikuru ari Yesu Kristo ahantu ari. Turamusanga hagana he? Ari kuwuhe musozi ngo tumusange yawutubatizemo? Turamusanga ku yihe biro cyangwa aherekera he kugira ngo atubatize uyu mubatizo w'umuriro ndetse n'umwuka wera? Ariko cyane cyane ndibanda kuri uyu muriro, kuko nta muntu nari numva benshi bawigisha, ntawe nari numva. Niba mbeshye nawe unyomoze, ariko nzi neza yuko uyu muriro ari utwika icyaha kigapfa burundu kikanashiraho. Ese koko niba ariko bimeze, turawubatizwamo dute? Turawubatirizwa hehe? Yesu Kristo ni uwuhe musozi ngo tumusangeyo aho tubatize? Kandi nge nzi neza ntashidikanya ko uyu mubatizo w'umuriro niwo abantu bakwiriye kubatizwamo mbere yuko bajya mu mazi. Icyo kintu ndakivuze, yaba ari umushumba unyumva, yaba ari umupasiteri unyumva, ngihagazeho ku maguru abiri. Niba ashidikanya azaze tubiganireho, ariko ndanabisobanura muri iki kiganiro kugira ngo dusobanurire abantu basobanukirwe, bamenye ukuri, bajye bagenda bazi, babatizwe mu mazi bazi icyo avuze, babatizwe mu mwuka wera bazi icyo bivuze, babatizwe mu muriro bazi icyo bisobanuye. Imana iduhe gusa kumva no kumvira. Iki kibazo ukibazeho nanjye nkibazeho, ariko muhumure, ndaje mbereke uyu muriro ahantu yawucaniye, uko Imana yarahampishuriye. Mbereke umuriro uwo ari wo, mbereke n'uburyo ki umuriro ari wo tugomba kubanza kubatizwamo kurenza amazi, kuko benshi barabivanga. Kandi uyu muriro utandukanye n'umwuka wera, bifitanye isano ariko biratandukanye. Ibyo nabyo ndabibatandukanyiza, muhumure, mwihangane kuko mvuga ibintu bindusha ubukuru, namwe bamwe muri mwe bikabarusha ubukuru, ariko mumenye ko igi ryahanuye inyoni bitangana. Nubwo waba undusha imyaka n'ubukure, ukaba undusha amashuri y'isi, ariko ushobora gusanga nanjye nkurusha y'ijuru. Reka twikomereze, nuko gusa tugira ngo twese dusobanurirane. Ndanabereka uburyo ki uyu muriro ari utwika icyaha kigashya burundu, mukamenya uburyo muzajya muwubatizwamo naho muwubatirizwa, ndetse muganasobanukirwa uwo ari wo. Imana ishimwe cyane. Ntago abantu bapfiriye gushira ngo babure gusobanura ijambo ry'ukuri, kuko hanze hari benshi bigisha ijambo bakaba bazi kubitondekanya neza, ariko batazi ubusobanuro bw'ikintu. Kuko ubutumwa si ukuvuga amagambo menshi, ubutumwa si ukwigisha cyane cyangwa neza burundu, ahubwo ni mwumva ubutumwa nyabwo. Ubutumwa nyabwo ni ubusobanuro bw'ikintu. Kubuzi ubusobanuro bw'ikintu ukakivuga ukanagisobanura neza. Niba rero tutarigishijwe n'Imana, abatarigishijwe n'Imana baceceke, abigishijwe n'Imana bavuge. Si uko mfutse abantu iminwa, ariko kubyerekeye iby'Imana byo mushyireho akadomo, mushyireho agakato, ni icyitonderwa. Nkuko yavuze ngo iby'Imana nibyo kwitonderwa. Muri Yakobo ibice 3 umurongo wa mbere yarabisobanura, ava mu ijambo aravuga ngo ntihakabe benshi muri mwe bene data, ntihakabe benshi muri mwe bashaka kuba bigisha. Bivuze ngo hari abo byagenewe, hari n'abo bitagenewe. Buri wese ahabwa impano ye ku cye giti kandi zitandukanye n'iz'abandi. Nubwo hari abazihuza, ariko si bose. Imana ishimwe cyane. Reka rero tudatinze mbasobanurire iki kibazo nababwiyemo, nkibahe ubusobanuro bw'Imana yansobanuriye. Mutandukanye ibi bintu, mujye mumenya ko iyi mibatizo igomba gutandukana mu buryo bwose uko ari butatu. Imana ishimwe cyane. Wowe unyumva rero, banza usome ku mazi, maze wegere hino utere agatebe hafi yanjye, utere agatebe hafi y'irijwi rikubwira, maze mbanze ngusobanurire uburyo ki Imana yabanje kubatiza umwana wayo mu mubatizo w'umuriro, apana w'amazi. Uburyo ki ari ubanza, hahandi nababwiye ko ari ubanza. Ubwo duhereye ku mwana wayo, uburyo ki yabatijwe na se. Reka mbanze nsobanure biro.
biro y'aho Yesu Kristo abari awubatiriza. Twerurire isi yose tuyibwire ukuri abenshi batavuze. Dore biro ya mbere aho Yesu Kristo abari, biro nkuru Imana yayishyize mu kibazo cy'umubabaro. Ikibazo cy'umubabaro niyo biro y'Imana, ni nayo yashyizeho, ni nayo ngereza yadufungiyemo, ni nayo kontorori y'igipimo dupimirwamo tukemerwa, ari naho tubatirizwa by'ukuri. Umubatizo wo mu muriro, uwo ni ubanza kurenza uwo mu mazi, habanza uwo mu muriro. Reka mbereke rero aho Imana yabatirije umwana wayo. Wisomere, ngiye kuguha imirongo. Icya mbere uzasome mu Baheburayo ibice 5 umurongo wa 7 ugeze 10. Uwo ni uwa mbere. Katwimuke uzasome muri Mariko igice cya mbere umurongo wa 9 ugeze 13. Ukomeze ku bice 10 aho muri Mariko n'ubundi umurongo wa 35 ugeze 40. Ukomeze ubutumwa bwizwe bwanditswe na Matayo ibice 26 ku murongo wa 36 ugeze 46. Iyo mirongo mba ndi kuguha uzayisomere, nta Bibiliya mfite ahangaha, nawe ugenda uhinyuza ibyo bakubwira. Uwo ni umubatizo Imana yabatijemo umwana wayo. Sasa rero arangije arabishimangira neza hano mu rwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Petero, cyangwa se urwa mbere rwa Petero, urwa mbere rwa Petero ibice 4 umurongo wa mbere uzageze 6. Uzumva icyo hakubwira. Yavuzemo amagambo aravuga ngo nuko ubwo Yesu Kristo yababarijwe mu mubiri, aba ariko namwe mwambara uwo mutima nk'uwe nk'intwaro. Ngo kuko iyo umuntu amaze kubabarizwa mu mubiri baba bamaze gupfa ku cyaha, cyangwa bamaze gupfa ku cyaha, baba benshi baba bake, cyangwa yaba umwe. Muryumve neza, mugende murisome. Reka twikomereze, wowe gususoma iyi mirongo. Nakubwiye ngo nta Bibiliya mfite aha, ndayikubwira mu mutwe, nawe ugenda uyisome, wumve neza kandi wumve unumvire. Reka twikomereze, ahasigaye mbereka ahantu uyu muriro yawucaniye. Sasa untega amatwi wumva ahantu uyu muriro yawucaniye. Uzasome mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka ibice 12 umurongo wa 49 ugeze 56. Aha niho yacaniye uyu muriro rero. Uzasangamo amagambo avuga ngo naje kujugunya umuriro mu isi, naje kujugunya umuriro mu isi, none niba umaze gufatwa ndacyashaka iki? Avuga ukuntu hari umubatiza akwiriye kubatizwa, ngo nyamuneka ukuntu mbabazwa. Hepfo aravuga uburyo ki yaje gutandukanya abantu bari mu nzu imwe, akabatandukanya, umwe akajya ukwe n'undi akajya ukwe, umukazana na nyirabukwe, umwana na se, impande zose. Uzi impamvu yabatandukanije? Nayo mva aho ngaho nyisobanuye. Kwari ukugira ngo buri wese azabazwe ibye ku cye giti, anahabwe agakiza ku cye giti, kandi abazwe n'ibye ku cye giti. Kuko umuntu azapfa azize icyaha n'igicumuro cye, muri Ezekiyeli yarabivuze. Uyu mubatizo w'umuriro, ikibazo ducishwamo niwo mubatizo w'umuriro, ni nacyo dupimirwamo, nkuko no muri Daniyeli yavuze ngo benshi bazatunganywa bacishwe mu ruganda. Abivuga mu rwa mbere rwa Petero igice cya mbere umurongo wa 3, uzarangiza icyo gice ugeze 12. Yabivuze neza, avuga uburyo ki aravuga ngo nubwo izahabu ishira ari kwigeragereshwa umuriro, ngo kandi twebwe turutiyo zawo igiciro cyinshi. Kugira ngo twemerwe rero nuko tugomba kubanza kuyazwa n'ikibazo tugapimwa. Bivuze ngo iyo wemeye umubabaro kuwucamo, niwo wa musaraba uba wikoreye wa Kristo, utari igishushanyo ahubwo w'ukuri. Ni naryo rya rembo rifunganye tuba ducamo, ducishwamo. Ni nayo minara duterekwaho, ni nayo minzani duterekwaho dupimwa. Niyo mpamvu ari naho icyaha gipfira. Yabivuze muri Yesaya ibice 30 guhera ku murongo wa 20. Ibice 30 umurongo wa 20 kurangiza icyo gice uzakirangize.
yaravuze ngo impamvu itugaburira ibyo kurya by'amakuba n'amazi y'agahimano ngo ni ukugira ngo itwigishe. Abaheburayo 12:1 yaravuze ngo nubwo tugoswe n'igicu cy'abahamya bangana batya, hepfo aravuga ngo ikubita ibiboka abo yemera nk'abana bayo, ngo ni mwana cyutemera guhanwa, ngo umwana utemera guhanwa aba ari ikibyarwa, ngo igihano kibabaza ujyanwa ku kanya kikamutera umubabaro n'ishavu, ariko hanyuma kikamutera gukiranuka. Imana ishimwe cyane. Hano mu Rwambere rwa Petero n'ubundi tuhagaruke gato, ibice 2:18 muzahasome. Hava ngo niba mukubitwa ibipfunsi muzira icyaha muzashimwa iki, ariko niba mwihanganira ibageragezo byose. Avuga uburyo ki ari byo byiza. Avuga hano ngaha twavuze kare, n'ubundi turacyari mu Rwambere rwa Petero ibice 4, uzahere kuri 12 ugeze 19. Wumva uburyo ki aravuga ngo bene data mwo gutangazwa n'ikome ryo kubagerageza ngo mumere nk'abagushije ishyano, niba batuka bakabarenganya babampora muzishime munezerwe, ikibi nuko bazaza kwica no gukora indi nabi yindi. Imana ishimwe cyane. Umva noneho muri Yakobo igice cya mbere umurongo wa 2 kugeza 12, cyangwa naho wakirangiza ukageza 18, ntacyo bitwaye uzahisomere, ngenda hakubwira mu mutwe. Yaravuze ngo bene data nimugubwa gitumo nibibagerageza bitari bimwe, mureke kwizera ko kwihangana kwanyu gusoza umurimo wako hatabuze na gato, kuko hahibwa umuntu wihanganira imugerageza byose, uko namara kwemerwa azambikwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana asizanije abayikunda. Noneho rero ndagira ngo mbereke icyo tubabarizwa kugira ngo ubu bwami bw'ijuru tubuhabwe. Mwicare mubizi neza, uzajya ubabazwa uzi neza ngo icyo nzira ni iki. Uzasome mu rwa 2 rw'Abatesalonike igice cya mbere umurongo wa 3 ugeze 12. Rwa 2 rw'Abatesalonike igice cya mbere umurongo wa 3 ugeze 12. Uzumva icyo akubwira ko icyo tubabarizwa ari cyo gitunganira Imana, kugira ngo igaragaze ko idacu rwa kibera. Kwitura bababazwa kubabazwa ngo kuko kugira ngo duhabwe ubwo bwami bw'ijuru, ngo nuko tugomba kubabazwa ndetse dushinyiriza, no gushinyiriza bizamo. Mani duhe kumva no kumvira kandi duhe gukurikiza uyu mubatizo. Turacyari ku muriro. Uyu muriro rero iki kibazo tunyuramo cyangwa ducishwamo tunyuzwamo niwo muriro benshi batamenye, ntago ari uw'itadowa cyangwa uw'imbabura navuze cyangwa uw'amashanyaraza, ahubwo ni umuriro w'ikibazo ducishwamo, kuko kizakurwa kubizera gishyirwe kubatizera. Aho ni ku munsi izashyira akadomo ka nyuma kuri iyi si. Ubwo ni umunsi w'imperuka, niwo mvuga. Imana duhe gusobanukirwa cyane ku muntu wumva ukuri wese, uzajya ubikurikira kuri iyi sheni yamenye ukuri nona, ndetse n'isoko y'ubwiru ubwahishuwe. Aho niho muzajya musanga ubwiru budasanzwe. Keretse ushatse kudutera inkunga kugira ngo tukugezeho byinshi, ugafatanya natwe kuvuga ubutumwa bwiza, ndetse tugafatanya twunganirana, tugakora amavideo menshi. Haba hakenewe ibikoresho byinshi, hakaba hakenewe mashini, kamera ndetse n'ibindi bikoresho, tukajya tuvugana na live. Uko umwuka wera azagushoboza bari kuzakora nubona bikwiriye. Imana ishimwe cyane kandi ibashoboze kandi bahe n'ubushobozi. Katwikomereze. Reka mbereke aho batubanjirije basogokuruza bacu bose, ahantu babatirijwe bose kugira ngo bemerwe. Reka mpabahe naho muharebe. Utazagira ngo kugira ngo bemerwe nuko babanje, kugira ngo bemerwe nuko babanje guhindurirwa izina, ariko ari uko bamaze kubatizwa umubatizo w'umuriro. Babatijwe n'umuriro w'ikibazo bacishijwemo. Ahangaha mu rw'Abikorinto rwa mbere, urwandiko Paulo yandikiye Abikorinto ibice 10 umurongo wa mbere uzageze 13. Urwandiko Paulo yandikiye Abikorinto rwa mbere, urwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Abikorinto ibice 10 umurongo wa mbere ugeze 13. Kugira ngo bemerwe, uzumva uburyo kibabanje kubatirizwa mwaho ngaho mu kibazo cy'umubabaro. Aha ni naho bahinduriwe izina. Wari Sara yitwa Saru, wari Aburahamu, wari Burahamu yitwa Burahamu, wari Yakobo yitwa Isiraheli, wari Sawuli yitwa Paulo, ndetse n'abandi benshi ntarondo y'amazina.
yari incamake yo kugira ngo nkwibira ibanga ry'uko uyu mubatizo ariho icyaha gipfira mwahumvisha, ariko turacyari kubabwira tuberurire neza kugira ngo mujye musobanukirwa. Niyo mpamvu natwe rero tugomba kubatizwamo hariya yavuze muri Yakobo igice cya mbere umurongo wa 2 kugeza 18. Dukomeze mu Rwambere rwa Petero ibice 2 umurongo wa 18 kugeza 25. Gukomeza ku bice 3 umurongo wa 8 kugeza 22. Gukomeza n'ubundi ku bice 4 umurongo wa 1 kugeza 19. Natwe ni ngombwa kuko yaravuze ngo aho yanyuze nake tuzahanyura tugere ikirenge muke, nta mpamvu nimwe. Yarawubanje natwe turongera turasubira, kandi natwe nitegeko utazawucamo uyu mubatizo w'umuriro, ntazagire ngo ijuru azarigeramo. Umuntu utazanyura muri uyu mubatizo ijuru ntazaricirgera, ndabarahiye, kuko niwe utwika icyaha kigapfa burundu, niwe utwika icyaha kikarangira. Hara twabonye mu Rwambere rwa Petero ibice 4 umurongo wa 1 kugeza 6. Mani duhe kumva no kumvira. Na hariya mu rwa 2 rw'Abatesalonike igice cya 1 umurongo wa 3 kugeza 12. Reka mbahe n'ahandi Yesu Kristo yabanje kusogongera handi ntari nababwiye naho mpababwire. Uzasome hano muri Yohana ubutumwa bwiza ibice 18 umurongo wa 1 kugeza 11. Uzumva igikombe yanywereyeho. No mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Matayo ibice 26 umurongo wa 36 uzarangiza icyo gice. Wumva icyo hakubwira, urebe umubabaro asenga n'umubabaro uko byagenze uzabyisomera. Reka twikomereze. Reka umubatizo w'umuriro tube tuwucumbikishije hano, turongera tugarukeho tujye ku Mwuka Wera. Sasa icyitonderwa rero, tugiye noneho kubereka uburyo intumwa za Yesu Kristo zabatijwe mu mazi menshi, zibatizwa no mu Mwuka Wera ariko ntizemerwa. Ndagira ngo byumve neza. Uzabanza usome mu byakozwe n'intumwa ibice 19 umurongo wa 1 ugeze 12. Wumve icyo hakubwira, wumve Pawulo n'intumwa ze, wumve Yohana uko byagenze. Uzumva uburyo yababajije ngo mwahawe Umwuka Wera cyangwa mwabatijwe mu batizo ki? Hamwe ati umubatizo wa Yohana. Asanga ni wa wundi wo mu mazi gusa, ariko batarabatizwa mu Mwuka Wera. Dore ngaho yababatirije mu Mwuka Wera. Rero Umwuka Wera uvuye ku Mana abarambikaho ibiganza, buzura Umwuka Wera. Uwo ni umubatizo w'Umwuka Wera. Umwumva uburyo utandukanye n'umuriro. Uw'Umwuka Wera ni umwuka uva ku Mana, naho uw'umuriro ni ikibazo dupimirwamo tukanacyemererwamo, ari nacyo intumwa zemewemo kugira ngo zemerwe. Reka mbereke kugira ngo zemerwe neza, kugira ngo urujijo ruveho. Reka twimukire mu Baheburayo gice cya 11 uzahere ku murongo wa 13 uzageze 40. Uzumva ibyabo kwizera kose bagize n'ibyo bagiye bicishwa n'ukuntu n'ahantu banyuze kugira ngo bemerwe. Uburyo bamwe bakerejwe inkero, abandi bakicishwa inkota, abandi n'ibindi byinshi banyuzemo bikomeye ntiriwe ndondora. Aha rero uyu mubabaro banyuzemo niwo ugaragaza umubatizo wo mu mazi bemeye bakanemerwa, kuko iyo utsinze ikibazo cyananiye abandi, aho niho Imana ibikwemera. Ni nawo umubatizo ububatijwe nk'uko yavuze ngo uzakizwa ninde, ni uwihangana akagize imperuka y'ibihe. Iyo ugeze mu byahishuriwe Yohana, igitabo cy'ibyahishuwe, usanga ijambo akenshi rigenda rivuga uburyo unesha azambikwa ikamba ry'ubugingo, unesha azarya ku giti cy'ubugingo, unesha hazarabagirana nk'inyenyeri, unesha azicara iburyo bwa se yicare. Reka noneho mwumve ahangaha ho rero, kugira ngo mubyumve neza. Ndabaha imirongo muzayisomere, keretse nimurambirwa mukananirwa, ariko nge nzaba nababwiye ukuri. Uzasome mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Luka ibice 22 uzahere 28 uzageze 30. Uzahasanga amagambo avuga ngo nimwe mwagumanye nanjye, mwihanganana nanjye mbabikiye ubwami.
nzabaha kwicara iburyo bwanjye, mbahe no gucira imiryango 12 ya Isirayeli, kuko mwihangananye nanjye mu byo mwageragejwemo byose. Iryo jambo uzarisangamo, uzahisomere neza, mba naguhaye igice n'umurongo. Mu byo mwageragejwemo byose nimwe mwagumanye nanjye, mwihangana nanjye mu byo mwageragejwemo byose, nanjye mbabikiye ubwami. Ibahe n'intebe y'icyubahiro, mucire imiryango 12 ya Isirayeli. Kubw'uko bizaba bivuye kuki? Ku mubatizo w'ikibazo mwihanganiye abandi cyabananiye. Nguyu mubatizo ubanza rero, kuko uwo mu mazi ushobora kubatizwa ariko ntabwo ajya kuraho icyaha cyangwa ngo akureho ico nicyo cyaha. Biriya biba bisobanuye gupfana na Kristo igihe bakudumbuye mu mazi, igihe bagukuyemo bikaba bisobanura kuzukana na Kristo. Ndaje tuwugeraho na uwo mu mazi, kwari ukubarobeshaho gato, turacyari ku umuriro n'uw'Umwuka Wera. Niyo mpamvu hari mu rwa kabiri rw'Abatesalonike igice cya 1 umurongo wa 3 kugeza 12 nababwiye, bikwerera ko icyo mubabarizwa ari cyo gitunganira Imana rwose, kugira ngo muhabwe ubwo bwami bw'ijuru, kugira ngo Imana igaragare ko idaca urwa kibera, kandi mukihangana mushinyiriza. Reka twikomereze. Twageze kuwa kabiri turi kusobanuraho w'umuriro, nako w'Umwuka Wera, w'Umwuka Wera, ariko ndaje mbahe ingero. Reka rero mbahe urugero rw'umuntu wabatijwe mu mazi, akaba azi inzira ya Yesu, akaba azi neza yabisobanukiwe, yarasogongeye ku mpano y'ubuntu nziza ya Yesu Kristo, ndetse akanabatizwa no mu Mwuka Wera. Ariko hari ikintu yaburaga, reka nze mpabahe muhisomere. Twagiye mu Byakozwe n'Intumwa ibice 18, uzahere ku murongo wa 24 uzageze 28. Uzahasanga umuyuda witwaga Apolo, uzahamusanga. Wumva ukuntu yari intyoza, ari n'umuhanga mu cyanditswe, kandi yari yarigishijwe inzira y'Umwami Yesu. Yagiraga umwete, afite n'ishyaka, azi no kuvuga iby'Imana neza bitondekanya kurenza n'ab'iki gihe birirwa babeshya gusa, tibadusobanurire neza. Ariko we yari umuhanga, Bibiliya imwemera, n'Imana imwemera, n'umwana wayo amwemera. Ariko baramwumvira, bumva ko abizi neza, ariko babona ko hari ikintu abura. Baramujyana bajya kujya bamusobanurira neza inzira y'Imana neza, kuko bumva ko hari icyo abura. Nubwo yamushimaga, hari akantu yaburaga. Bishatse kuvuga iki rero? Bishatse kuvuga ngo tuzi kubwira abantu umubatizo wo mu mazi, tukavuga uwo mu Mwuka Wera, ariko kubisobanura byaratunaniye. Ntibadusobanurira uw'umuriro, ntibadusobanurira icyo usobanuye naho awubatiriza, ariko nge nahabahaye. Bivuze ngo umuntu ugushishikariza umubatizo wo mu mazi, uzawubatizwa n'ubundi ntibizakubuza gusambana, ntibizakubuza kwica, ntibizakubuza kuroga, ntibizakubuza gutukana, ntibizakubuza gukora ibizira. Ariko umenye neza ko niba udasobanurira abantu ko umubatizo wo mu mazi utabasha gukuraho icyaha, umuntu atabasha gukizwa icyaha cye kandi ngo yabatijwe mu mazi, ntacyo uzaba umumariye. Mubwiza ukuri, umusobanure ko ukorwa mu buryo bw'igishushanyo. Ndaje tubigeraho mbibereke uburyo cyukorwa mu buryo bw'igishushanyo. Dore aho uzabisoma rero. Uzasome mu rwa mbere rwa Petero ibice 3 umurongo wa 19 ugeze 22. Uzasome no muri Yohana wa mbere 5:1 kugeza 12. Yohana wa mbere, apana ubutumwa bwiza, ahubwo Yohana wa mbere ibice 5 umurongo wa 1 kugeza 12. Uyu mubatizo wo mu mazi kuwukora uwubatizamo abantu nta kibazo, no kubatizwamo nta kibazo, ahubwo ikibazo kirimo nuko dushishikariza abantu tubereka ko ari wowe ukuri kandi atari ukuri. Uyu nguyu naho utawubatizwa ubwami wabukandagiramo. Suko nirengagije rya jambo ryo muri Yohana 3 yavuze hepfo, ariko ubusobanuro bwaryo
abantu basobanura ntago ariko buri. Nikodemo ibyo yamubwiye turabizi, uzagira ikibazo azaze tubiganireho. Reka rero mbabwire impamvu uyuza mu buryo bw'igishushanyo kandi kidabasha gukuraho icyaha. Ni nayo mpamvu ujya gusambana ukibuka ukica, kandi warangiza kukubatiza bakudumbuye muri ya mazi, ariko ntabwo icyaha kivaho, urakijyana n'ubundi. Ariko umubabaro iyo wihanganiye ikibazo nicyo upimirwamo, nk'uko nabivuze, ni nacyo wemererwamo, kuko ikibazo nicyo cyubahisha Imana, nk'uko yaturemeye kugira ngo tuyiheshe icyubahiro. Iyo ikiguteje rero ukabura inzira, utangira ngo Mana nunkorera ibi nzagushima. Iyo ubonye rero wakarakaye mu nshuti, mu bavandimwe, mu miryango, wabuze icyerekezo, ifungura inzira ifite aho ikanda ukabona inzira, yarangiza kukwereka igisubizo cyabyo, ukatangira ukavuga ngo Mana ndagushimiye, uhabwe icyubahiro, nkoreye ibi niba uhabwe icyubahiro. Ukayiha amashimwe wari wayimye, ukayihesha icyubahiro wari wayimye kubw'ikibazo yaguteje. Uwo ni umubatizo uri kubatizwamo. Ni nayo mpamvu yavuze mu Migani ibice 25 umurongo wa 2, aravuga ngo icyubahisha Imana ngo nuko ikinga ibintu, ngo ariko abami bo bubahishwa no kubigenzura. Niba utajya usoma Bibiliya rero kakubayeho, bazakubeshya bakurya ibyawe, kandi banakujyane mu bwami bw'amazi ariko ntibakujyane mu bwami bw'ijambo. Bazakujyana mu bwami bw'amazi ariko ntibakujyane mu bwami bw'ijambo. Twe rero tugira ngo twereke abantu ikibazo bagomba kwihanganira, nicyo kizabasha kukugeza mu bwami bw'ijuru. Mwibuke ibya nta bwenge na Mukristo uko byagenze. Mukristo yagumye kunyura mu kibazo, nta bwenge, akwepa ikibazo yinyurira ahoroshye. Yigeze arigeramo, yageze ku marembo ariko ajugunywa mu muriro. Ubwo ndi kuvuga ku basomye ka gatabo k'umugenzi. Niba utaragasoma uzanagasomeho, ririya niyerekwa rivuye ku Mana. Ariko Mukristo yemeye guca mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, anyura ahura na Porowoni n'abandi benshi, ariko nta bwenge batandukaniye kuri sayo gahinda gasazi. Reka twikomereze. Uyu mubatizo mu mazi rero uza ari nk'igihamya, kaza ari nk'ibihamya bitatu yavuze hara muri Yohana nakubwiye, uzahasome. Impamvu rero ni mu gihe mu rubavu rwa Yesu Kristo havuyemo amazi n'amaraso, hakiyongeraho umwuka w'ukuri kw'ijambo ryiwe. Hiyongereho ukuri kw'ijambo rye, umwuka w'ukuri kw'ijambo ryiwe, kandi rikwiriye kuguma muri twe, mu mitima yacu, nk'uko yavuze ngo rinda umutima wawe kurusha ibindi byose birindwa, kuko n'ibyo ubugingo byawe byose bikomoka. Imigani ibice 4 umurongo wa 20 kugeza 27. Naho abiva mu Migani 3:1 kugeza 12, ubyambare mu izosi, ubyandike ku nkingi z'imitima yawe. Abiva muri Yeremiya ibice 31 ku murongo n'ubundi wa 31 kurangiza iyo gice. Avuga uburyo cyabyanditse ku by'inyama n'amaraso ariyo mitima yacu. Ugumishe mw'ikiza ikibi kireke, kuko ayo mazi ntabwo aguma ku muntu wabatijwe, wapi, ntabwo agumaho. Niyo mpamvu rero yoza inyuma gusa nawe ntagukeshe, bakudumbuyemo nk'igishushanyo kiva gupfana na Kristo kuzukana nawe. Ubwo rero niwo mubatizo wa gatatu wo mu mazi, nagira ngo mbanze mbasobanureho gatoya nawo, kugira ngo mumenye yuko ari ukorwa mu buryo bw'igishushanyo. Bajye bawukubatizamo, ariko umenye ko atari wo wanyawo. Wanyawo nawe uberetse, cyane cyane iri ibiri, uwa mbere n'uwo mu muriro, uwa kabiri n'uwo mwuka wera, uyu wa gatatu n'uwo mu mazi. Mujye muyikoresha yose, ariko mumenye ko uw'umubabaro uriya w'umuriro tucishwamo ari wo w'umubabaro, ni wo w'ingenzi kurenza ibindi. Bivuze ngo umuntu wabanje gupfa ku cyaha n'igisa nacyo, niwo mubatizo wa mbere umuntu akwiriye kubanza kubatizwa, ukajya kubatizwa mu mazi, ariko warabanje kubatizwa mu mazi warapfuye ku cyaha n'igisa nacyo. Yes, niyo mpamvu rero y'uwo mu muriro ari wo ukuri, nk'uko na Yesu Kristo yavuze ngo tugere ikirenge muke aho yanyuze natwe tuzahanyura. Imana ishimwe cyane. Katwikomereze. Uko hari naho yavuze ngo ubereshe ijambo ryayo, ubereshe, kuberesha, kweza. Ijambo ribasha kutweza.
bivuze ngo ijambo ry'ubutware ryayo niryo atweresha, nk'uko yavuze ngo uvuga akankunda azitondera ijambo ryanjye. Ntabwo yavuze ngo tuzitondera amazi y'umubiri. Reka ayo bakudumburamo shwi, oya nimukatubeshye. Iyo mpamvu yabivuze muri Yohana 15:7, nimuba muri nge amagambo yanjye akaba muri mwe, musabe icyo mushaka muzagihabwa. Dawidi abiva muri Zaburi 119 umurongo wa 11, aravuga ngo uko nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Uzasome Yohana 8:3-2. Muvuga ukuri, uku niko kuzaba batura. Imigani 23 umurongo wa 23 n'ubundi, muguru kurimo kukuguranura. Gendera mu kuri kw'ijambo wo kugendera mu kinyoma. Reka nze mbabazi ibibazo rero sasa. Reka nze mbabazi ibibazo tubyibazeho twese. Ni nayo mpamvu rero yatubyarishije ijambo ariyo mbuto itabora. Tuzasanga hano mu Rwambere rwa Petero igice cya mbere umurongo wa 22 kugeza 25. Uzasome no muri Tito ibice 3 umurongo wa mbere ugeze 8. Uzumva uko bimeze. Adusobanura hano mu Baheburayo ibice 6 umurongo wa mbere kugeza 8 ko tudakwiriye kongera kwigishwa iby'imibatizo, tutazongera kubibwirwa. Ibyo si ngombwa cyane ibyo mu mazi, ahubwo twite gukura icyaha n'igisa muri twe, icyaha n'igisa nacyo muri twe, tubanze dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka. Ibi by'amazi naho utabibatizwa muzagera mu bwami bw'ijuru. Niyo mpamvu benshi bitwaza iri jambo ryo muri Yohana ubutumwa bwiza ibice 3 umurongo wa mbere, abwira Nikodemo. Yesu Kristo abwira Nikodemo, kuko yari umuntu wo mu Bafarisayo witwaga Nikodemo. Nuhasoma neza witonze, hano hepfo yarirahiriye. Yesu aramusubiza ati nukuri ndababwiza ukuri, umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka wera atazabasha kuraga ubwami bw'ijuru. Munyumve neza, uzasangamo amagambo avuga ngo utabyawe ubwa kabiri. Iryo jambo ryo nyuzaritindeho, kubyarwa ubwa kabiri ni gute rero? Ntago ari amazi atubyara, ahubwo tubyarwa n'ijambo ariyo mbuto itabora, nk'uko nababwiye umurongo wabyo. Nikodemo rero kuko atarazi kubyarwa ubwa kabiri, nibwo yamubwiye ati mbese umuntu yabasha ate kubyarwa akuze? Yakongera gusubira mu nda ya nyina akabyarwa ubwa kabiri? Ni ikibazo. Hari amagambo menshi yamusubije rwose, aranamunenga cyane uburyo ki ari umuntu uyobora abandi ariko batarasobanukirwa kubyarwa ubwa kabiri. Kubyarwa ubwa kabiri rero ni muri cya gihe uba wamaze gupfa ku cyaha n'igisa nacyo, ukabarwa mu bana b'Imana, ukaba utakibarwaho Adamu wa kera, ahubwo ukaba ubarwaho Adamu mushya. Icyo nacyo gishobora kubabera urujijo. Reka mbahe uburyo ki Adamu ari babiri kugira ngo bisobanukirwe, mutazavuga ngo Adamu ni bangahe ko tuzi umwe uri aho mu itangiriro. Si uwo gusa. Uzasome mu rwandiko rwa mbere rwa Paulo yandikiye Abikorinto, urwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Abikorinto ibice 15, uhere ku murongo wa 45 uzageze 5-8. Zongera usome mu Baroma ibice 5 umurongo wa 12 ugeze nushaka ukirangize. Uzumva mu ijambo hepfo nugera kuri 14 hafi aho, uzasanga ijambo rikubwira ngo Adamu wa kera yasuraga uwendaga kuzaza hanyuma. Yesu rero yagombaga kubanziriza uyu nguyu. Adamu wa mbere ni Yesu Kristo, Adamu wa kabiri ni uyu washyizwe muri Edeni. Reka twikomereze icyo cyo twatugendereye, gusa nagira ngo aho naho muzajye muhasobanukirwa. Niyo mpamvu rero ari naho yavuze ariya mu ba Tesalonike ndetse cyangwa no mu Befeso, aravuga ngo mugomba kureka umuntu wa kera mukamurekana nawe n'imirimo ye yose. Niyo mpamvu rero umaze kubyarwa ubwa kabiri, ubyawe n'ijambo ariyo mbuto itabora, ntago uba ugiciriweho iteka, kuko ububarwa mu bana b'Imana, kuko ibya mbere biba bishize ugafata ibishya. Aya mazi rero abakoreshwa mu buryo bw'igishushanyo
ntago ari mu buryo bwa nyabwo. Mujye mubikora mbisubiremo, ariko mumenye ko aya mazi atatuma ujya mu bwami bw'ijuru. Ndabivuze nzanabisubiramo, nabisobanuye, mbaha n'imirongo yabyo. Bijye bikorwa, ariko musobanurira abantu ngo bikorwa mu buryo bw'igishushanyo, ntabwo ari byo bibasha gukiza umuntu. Ahubwo mwite ku mubatizo w'umuriro no kubatizwa mu buryo bw'umwuka wera nk'ikimenyetso kigaragaza umuntu wamaze kugirwaho n'umwuka w'Imana, nk'uko Yoweri yabisobanuye. Yoweri yarabisobanuye, n'abandi uzasoma ibyakozwe n'intumwa ibice 2 umurongo wa 1, intumwa zuzura umwuka wera, n'ahandi henshi yagiye abisobanura ngo umwuka wera naza hazabagira abagabo bo guhamya n'ibindi byinshi. Uwo mwuka wera n'umuriro rero niyo mibatizo ihambaye cyane, ariko cyane cyane uwo mu muriro. Imana iduhe gusobanukirwa cyane. Reka tubabaze ibibazo rero nari nababwiye ngiye kubabaza, tubyibazeho twese. Ikibazo cya mbere, umuririmbyi wa 5 mu Gakiza ko yavuze ngo ni igitangaza ubwo Yesu Kristo yinjiraga muri nge. Yinjiye muri wowe cyangwa nge ari uko nabanje kubatizwa mu mazi, cyangwa nuko nari nifatiye umwanzuro wo kwanga icyaha n'igisa nacyo nkagisora, nk'uko muri Luka 15 1 kugeza 10 yavuze ngo umunyabyaha umwe yihanye mu ijuru impundu ziravuga. Iyo ni password abafunguje, ntabwo ari uko yagombeye kujya mu mazi. Iki kibazo cya kabiri, biriya bisambo bibiri dusanga ku musaraba byabambanywe na Yesu Kristo, kiriya cyagombeye kubatizwa mu mazi cyangwa nuko cyemeye ibyaha cyakoze kigahitaho gihabwa ubwami bw'ijuru? Icyanze kwihana ngo gisohore ikizira muri we ntikigeze gica iryera n'ubwami bw'ijuru. Mumbwire niba kiriya gisambo cyemeye ibyaha byacyo, niba cyaragombeye kubatizwa mu mazi. Yenda ntitubizi niba cyarabatijwe mbere, ariko naho cyaba cyarabatijwe, none se niba kiriya kigenzi cyacyo kiramutse cyarabatijwe, kuki cyabatijwe mu mazi ntikigere mu bwami bw'ijuru? Ariko icyemeye kubera ko password cyayimenye kigafunguza gukura ikibi muri we, kigasohora ikibi akinjiza icyiza. Ntiyahise ko abwirwa ngo uyu munsi turabana muri paradizo? Aho muhatekerezeho, reka twimuke. Niyo mpamvu uzihangana akageza imperuka ari uzakizwa. Mumenye ko rero ko ari nacyo cyatumye Nikodemo Imana imugaye cyangwa Yesu Kristo amugaya. Yaramugaye kuko nibyo yigishaga ntiyarabizi, nibyo yakoraga ntiyarazi kubyarwa ubwa kabiri. Reka twikomereze. Ikitonderwa nongera kubibutsa, kugira ngo ubashe kubyarwa ubwa kabiri ugahindurwa icyaremwe gishya, ukanuhagirwa imyanda yose y'icyaha amazi yananiwe gukuraho, bisaba kureka umuntu wa kera, Adamu wa kera, kumureka, ari we Adamu washyizwe muri Edeni, ukambara Adamu mushya. Uzasanga mu Befeso ibice 4 umurongo wa 20 ugeze 32, no mu rwa mbere rwa Bikorinto nababwiye 15 umurongo wa 45 kugeza 58. Mana ishimwe cyane. Katwikomereze tubaze ibibazo, tubyibazeho twese. Deraho Sawuli yabatirijwe umubatizo w'umuriro agahita ahabwa n'umwuka wera. Uzasome mu byakozwe n'intumwa ibice 9 umurongo wa mbere ugeze 30. Ajya yakemerwa, yayibatirijwe rimwe. Hepfo uzasangamo ijambo rivuga ngo mureke nanjye nzamwereka uburyo azazira byinshi azira umurimo wanjye. Nirindi rero yabatirijwe arambuweho ibiganza, amaso ye arahumuka, ahabwa umwuka wera, ahabwa ijisho ry'imbaraga z'umwuka wera. Nyabo nibi bintu mubyumve neza. Niyo mpamvu hari muri Tito nabahaye ibice 3 umurongo wa 1 kugeza 8 tugomba kuhagirwaho imyanda yose ikabanza ikatuvaho. Abaheburayo 6:1 kugeza 8 ntago dukwire kongera kubwirwa ibyo kubatizwa ubwa kabiri
ndavuga ku bwa y'amazi, ahubwo ubwa kabiri mvuga ni bya bindi badushishikariza by'amazi, batugira nkaho tutabizi, bakatwereka ko ari byo bya mbere kandi atari byo bya mbere. Imibatizo y'ingenzi ni ibiri, nayibabwiye, n'uwo mu muriro n'uwo mu mwuka wera. Uw'amazi ujye ubatizwamo umenya ngo ntago wakuraho icyaha, ubatizwe ariko sinkukuyeho burundu, mujye muwukoresha kuba wubatizamo abantu n'abawubatizwamo nabo muwubatizwemo, ariko muzi ngo uri gukorwa mu buryo bw'igishushanyo. Mana iduhe kumva no kumvira kandi iduhe gusobanukirwa, iduhe umwuka w'ubwenge. Dore aho izindi ntumwa za Yesu Kristo zabatirijwe, wa mubatizo w'umuriro w'ikibazo n'umwuka wera. Uzasome urwandiko rwo Pawulo yandikiye Abikorinto rwa kabiri, urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abikorinto, ibice 4 umurongo wa 7 ugeze 18. Wongere usome mu Baheburayo 11 umurongo wa 32 ugeze 40. Ukomeze naho ngaho mu Baheburayo mu bice 10 umurongo wa 32 ugeze 39. Mana iduhe kumva no kumvira. Ngo rero bajye bakubatiza mu mazi, uzi ngo ushushanya ikimenyetso cy'igishushanyo, kukudumbura mu mazi, yaba pisine, yaba amazi asanzwe, yaba na Yorodani, ahariho hose. Ujye umenya ngo mu gihe bakudumbuye babisobanura gupfana na Kristo, ni igishushanyo kigaragaza gupfana na Kristo igihe yapfaga. Bakuzamuramo bigasobanura kuzukana nawe, ariko bikakorwa mu buryo bw'igishushanyo, biba bishushanya, ntabwo ari ibyanyabyo. Rero tujye tubwira abantu kuri, tubikore byose ariko tubitandukanije mu kuri kuzuye. Ikindi kibazo uzibazaho, uzibaza uti ni ukubera iki abatubanjirije bose Imana yanze kubaha umugisha batarabanza guhindurirwa izina, ngo bakurweho izina ry'ibibi bahabwe izina ry'ibyiza? Kandi benshi muri bo barabatijwe mu mazi menshi, aya y'isi dusanzwe tubatizwamo. Ni ukubera iki? Ni iki kwereka ko bitari bihagije? Bitari bihagije. Ariko hariya muri Yakobo igice cya mbere umurongo wa 2 kurangiza icyo gice yaratubwiye ngo nimugubwa gitumo, bene data nimugubwa gitumo, nibagerageza bitari bimwe, mureke kwizera ko kwihangana kwanyu gusohoza umuntu wako atabuzeho na gato. Ngo hahibwa umuntu wihanganira imugerageza byose, kuko namara kwemerwa azambikwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezanije abayikunda. Umva ikamba aho rivuye mu kibazo cy'umubabaro, ari wo mubabaro w'umuriro twavuze. Kuki sitavuze ngo umuntu ubatijwe mu mazi bizaba bihagije, ntazagira ibindi azakora? Bibaye rero kubatizwa mu mazi akaba ari byo by'ingenzi, ayo dufite mu nzu zacu, hanze za pisine n'ahandi, twajya tuyidumburamo uko dukoze icyaha. Ariko umuntu arakora icyaha, agasambana, akica, akaroga, agakora n'ibindi bizira, yarangiza akajya kubatizwa bya byaha ntibiveho. Ubwo si uwo mubatizo n'ugute waba ukuraho icyaha? Bashumba, bapasiteri, bavuga butumwa, ndabinginze musobanurira abantu, mujye mubikora ariko mubitandukanye, mugaragaza uburyo ukorwa mu buryo bw'ishushanyo, ariko mubereke imibatizo y'ukuri. Nge ndawusobanuye kugira ngo buri wese ajye amenya umubatizo w'ukuri w'ingenzi. Mana ishimwe cyane kandi iduhe kumva no kumvira, kandi tujye duhugurana twese, twumve dutyazanye, kuko twese impano dufite ziratandukanye kandi ntago twahawe bimwe. Nubwo bituruka kuri imwe, ariko ntitwahawe bimwe. Ibibuga dutorezwaho si bimwe, training tunyuzwaho si zimwe, impano duhabwa si zimwe, amaso duhabwa yo kureba samwe, ariko twese bigomba kuzuzanya tugahugurana. Imana ishimwe cyane. Mbere yo kwegera umusozo, reka mbereke mbasigire uyu murongo, mbereke uburyo Yesu Kristo yabatijwe na se akabatizwa imibabaro ibiri, cyangwa se imibatizo ibiri, yaba ari imibabaro ibiri, ubwo ndavuga uwo mu mwuka wera n'uwo mu muriro. Niyo mpamvu ari n'imibatizo ibiri, kuko buri umwuka wera nawo akuyobora mu bintu bikaze, niyo mpamvu ushobora kubabarizwamo, utagira ngo nibeshye. Noneho n'umubabaro nawe w'ikibazo nawe urababazwa,
ni nayo mpamvu yavuze ngo mwambare umutima nk'intwaro. Reka twikomereze mbabwire imibatizo ibiri yabatirijwe rimwe, kandi ayibatizwa na se apana umuntu. Aha nababwiye muri Mariko igice cya mbere umurongo wa 9 kugeza 13. Akimara kubatizwa na Yohana, ijuru ryahise rifunguka, umwuka amanuka asa n'ishusho y'inuma amujyaho. Umva noneho nuzagera kuri 12 ko azakubwira nyine aho ngaho. Yaravuze ngo uwo mwanya umwuka amujyana mu butayu, amarayo iminsi 40 ageragezwa na Satani, aba hamwe n'inyamaswa. Abamarayika bakajya baza kumukorera. Munyumve neza. Ngaho ibaze wowe, iyo ubatijwe bisaba kuteka ukinezeza, ukamera neza, ukanimeza neza, warangiza ugaha abantu ibyo kurya kandi wabatijwe mu mazi. Ariko uyu we Yesu Kristo akimara kubatizwa na se, ibyo kwinezeza ntibyigeze bizaho, ahubwo yahise ko ako kanya ava mu mazi arabwirwa ngo umwuka wera ahita amubwira ngo tugende nkujyane mu wundi mubatizo wa kabiri. Tugende, ahita amujyana mu ishyamba muri cya kibazo nababwiye. Ako kanya deregiti abamarayika bakajya baza kumukorera n'umubabaro ari kuhura nawo mu ishyamba. Ngaho ibaze, nta n'umutekeye igikoma, nta umuhaye kaji, nta umuhaye umuneke, nta umuhaye n'imugati basi. Ahubwo ibyo kwinezeza ntibyigeze bizaho, ahubwo yahise abwirwa ngo tugende. Ibase ise iyo akiza kubona ko mubatizo mu mazi uhagije, aba yaramurekeye aho, ariko kubera ko utaruhagije yahise yamubwira ngo tugende. Amujyana mu wa kabiri w'ikibazo cy'umubabaro yagiye kubamo mu ishyamba. Reba imibatizo ibiri yahise abatirizwa rimwe, uwo mu mazi n'uwo mwuka wera. Kubera ko uwo mu mazi bitari bigize gute, utari wizewe, atari nari w'ingenzi, ntago yari uw'ingenzi, ahita akamujyana mu wa kabiri, ari nawe yasorejeho, ari nawe watumye yicara iburyo bwa se. Ni nawo mpamvu kugira ngo twebwe tubone yemeye wa mubabaro yahawe, haranavuze muri Matayo 26:36 asenga asaba ibyiza, ariko ise amuha imibabaro, ashaka kuyanga, arangije arigarura avuga ngo data bibe uko ushaka ntibibe uko nshaka. Iyo akiza kuwanga yari kutubona twari aho. Rero muri Matayo 26:36 aha niho Yesu Kristo yasenze asaba se ko yamuha ibyiza, arangije ise amuha imibabaro, arangije ashaka kuyanga, aravanga iki gikombe kindenge. Ariko yitegereje neza abona kugira ngo atubone nuko ari buze kwemera uwo mubatizo w'ikibazo cy'umubabaro. Aravuga ngo arigarura, aravuga ngo data bibe uko ushaka ntibe uko nshaka. Iyo tukiza kugira umwaku akiyirukankira ntawemere, tuba tukiriho, aba yaratubonye. Nawe rero nukwepa ikibazo ujye umenya ko wakwepye n'igisubizo cyawe. Iri jambo ndarisubiramo, iyo ukwepye ikibazo uba ukwepye n'igisubizo cyawe, kuko utaganirijwe n'ikibazo ntamenye inkomoko y'igisubizo. Ikibazo bisaba ko kibanza kukuganiriza ukajya wamenya inkomoko y'igisubizo. Imana iduhe kumva no kumvira. Ubu si iyo tukigira umwaka akirukankira ntawemere, twari kubaho, yari kutubona akiruka pe ntawemere. Wowe nje nawe twari kuba turiho, twari kuboneka se. Ariko Imana ishimwe ko yaduhaye umwana wayo, Imana yaduhaye umwana wayo kugira ngo atwitangire. Ni nacyo rero cyatumye iyi mibabaro yemeye, ari cyo cyatumye ahabwa kwicara iburyo bwa se. Naberetse ishuri yigiyemo, naberetse imibabaro yanyuzemo n'ahandi henshi. Ariko reka nsoze nkubwira ngo udukurikiye kuri isheni isoko y'ubwira bwahishuwe ndetse namenye ukuri nonaha, izajya ikugezaho byinshi bitandukanye. Mudutera inkunga tubagezeho ubutumwa butandukanye, aho bagoretse ijambo turigorore, ibyo mutari muzi tubibasobanurire. Imana ishimwe cyane. Reka nsoze mbasengera kugira ngo murusheho kwaguka muri byinshi.
Mana ndagushimiye ko utajya werekwa ahubwo wirebera, nta muntu ujya ukwereka ahubwo urirebera. Ngushimiye ko waremye ubu bwoko bwawe, ndabasengeye kugira ngo babe ababa ku rugero rw'igihagararo rushyitse, bagendere mu buntu bwawe, bakora ibyo ushaka kandi bagumye kuba icyitegererezo cy'abizera, kandi ubahe umwuka wawe wera ubasobanurira byinshi. Ntago nagusaba byinshi nk'uguhata, kuko muri bikeya mvuze umwuka wera ibyinshi abiduhera ubuntu, kuko mbere ko tubumbura akanwa tutaravuga wowe ubuze icyo tugiye kuvuga icyo ari cyo. Ngaho nyemera rero, nizeye neza kubyumvishe mu byo ngusabye n'ibindi ntagusabye, umwuka wera ahora adutakira avuga ati aba data agumye kubabaho. Mbisenze mu mazina atatu, mu izina rya data twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera, amena.